byari gahunda sholei nubwo ntazi cyukunda sholei itatu umbeshya uya ntago nkubeshya umwanya wa mbere gute mutankina ndi ku mwanya wa mbere urumva ufite abafana bawe ubwo nanze okay zigomba kuzamo hagomba kuza ukavuga ati uyu muntu ari ku mwanya wa mbere turamukinye uyu muntu ari ku mwanya wa kabiri mani ni dushake tuzaba bakobwa ibihumbi ariko twese mudukine kuki mukina bamwe abandi mukabareka umaga swinka kiss no that boy me a fully love with ya umaga swinka kiss no that boy me a fully love with ya navyo koloka mkombojo najua na utatizo wako moyo reka nyibabwire nubundi kumusaraba si umuntu apfuye sijyaho mani uriya musaraba bajyana hari ha staff zibaritsa zidore imyaka ibiriho wakinuwe barabiguhisha se baraza bas turi mwisi y'amaroba ho tutazi uko bikora buri wese hatana no kuba indagu y'amahera inzoga z'amamera isuriza n'inzara injya uro mu miduri baradandaza magra daimoni yaje ityo izana injaga induga ityo babiloni ziziko imbuga yaza ari isoko bya bicera iby'inagwira byazuka bitapfu na intambara n'ibyorezo biraza biritagura uwisi yaciriye ku mayange Ladies and gentlemen, allow me to introduce one of the best superstar, superstar utwitsi rushubitsi rwotse. Rwota masimbi baramumenye, Kigali baramumenye, Kigoma baramumenye, hose hose kubera ibikorwa bye kubera hip hop ye kubera flows iwe kubera guhogoza kwe, kubera mbese swag vibe, mama sita, mama diva. Usenya arangize. Ntabwo nshobora kuyarangiza byose byose naba mbivuze icyo nzi cyo ni hitmaker agukubita ikivuguto akugaruza ibindi byose byose za yawurute za kizaki n'imikino za mayoneze arangije aravuga ati nje kuri transit line kwihurira nashyushya umujyi twiganirire bamwita NESSA bamwita NESSA ne to the A to the double S to the A reka muhe ikaze bite bu buryosi urahokoko kiri gute wakigaho ne aki biada da uyikaraga gusanze sasifi wicari sha udicari yenegereje ubundo hano tu ko dupage dire barubwiye nk'umuntu wa mufitanye ploti aya manywa yihangu kubona umuhanzi kumanywa ntaga ari ibintu byoroha man njye nkora umuziki kugira ngo abanyarwanda bishime banambone bivuze ngo byanze bikunze kumbona nacyakirimo kuko nakoze ari cyo nkorera wakuze ari cyo ukorera mwakaye gafegeze sha gedi gweri bar mara imara sinzi silenge bayita niyo karatsindagi wabaraje nitsaze wakindo ego kunitsaze fo uri kwinkwera imara nise ko bajya bavuga ngo ngwiki ngo kubona ngo mukobwa ngo uri kunywa itabi ntago ngo urabona ngo nagangaye ngo abayisha umuco ngo niki urumva afite umuco we ubwo ndarikunda urarinkwa ku munsi nkwa nk'amatsigara ngaya ahubwo abanyarwanda babaze kugurira agahe abanyarwanda niba yagurire do niki noneho do rirarashize babikurikiranye atagafege yarafite karashize ku munsi nkwa nk'ipaki oya agafege kamwe biba byabaye ku munsi wa umwe ifege imwe ubuyandikiwe kabisa mba nyandikiwe nta kigutwara muri studio se ngo wazema gakorora niki niki n'ubu mfite grip iri kubyumva grip rago zibura nyine ariko none se shaka ari cyo twaje dusaba niko twaje dusaba umwe mu batwitsi dufite mu rw'imisozi igihumbi turi buganire kuri kariyeri yawe turi busubire inyuma dutangire ariko none aha ndashaka abantu bamenye NESSA ni muntu ki yatangiye umuziki ryari kwanza babanze bamenye background yawe oh background yanjye NESSA ni umukobwa watangiye umuziki ndumva hari muri 2011 kabisa nibwo ninjiye muri studio bwa mbere NESSA nuwo nyine shabarangije dore babinkorera muri 2020 abas ni ukuvuga ngo bakwakiriye muri 2020 watangiye wiringa mbere zanga gushya na n'ubu nago ziraye kagenda na esko byaciyemo nago zirashya ari na drip ari neza amafaranga yarabonetse NESSA nakabyeri uri kubasha kukigurira ako nago kabura abanyarwanda bahura babinkorera bya dad nibyo babeshye se barabikora kabisa urumva twaduhereye inyuma watangiye umuziki kera
bakwakira muri 2020 none tubanze tuve ku muziki gatoya Nessa ni muntu kine Nessa afite ababyeyi ese ne bafite ababyeyi avukana nabandi bana cyangwa ni kinege nyine babanze bamenye wari bon Nessa afite mama nta papa Nessa avukana nabana babiri ubwo ninje mfura mu rugo ubwo turi batatu mvukana n'umuhungu umwe n'umukobwa umwe abo bakora umuziki bon umwe ni umubyinnyi udirago turamenye icyo azaba umuso nibaza iki rago turakimenye ariko urabizi ko mu bwana umwana abajagaraye ukugenda ukura ari kugenda ubasha kuba wabona icyo uzaba cyo n'icyo uzakora ibyo bintu byo bimenye yego ubwana bwawe wumvaga uzaba ikima numvaga nzaba umuhanzi kuva nyiri umwana kabisa abantu bose barambwiraga ati cyakoze cyakoze no mu ishuri naremeraga nkaza mu binyuma ariko amanota yo kuririmba muri classe nabaga ndu wa mbere gira isomo rya gutsindaga imibare of course oya imibare buri anaragerageza naragerageza ariko ibintu byitwa bya chimie n'ibi physique bya bintu mu mutwe nyine bigukira gugahita wumva buri crazy sha zabagaritsa ziwakintu zabagari watsazile ati byahereye kera Nessa abantu benshi muri iki gihe bakunze kwibaza ku myaka yawe uri kubyumva mbabari ruci impaka Nessa ufite imyaka ingahe ufite imyaka 23 man reka nyibabwire n'ubundi ku musaraba si umuntu apfuye sijyaho man uriya musaraba bajyana hariya ha staff zibaritsa zidore imyaka ibiriho wakinuwe barabiguhisha se baraza basubisha uziko ko nibutse ko iyo umuntu yitabye Imana mu bakristo iyo bagiye gushyingura bandikaho igihe yavukiye mani kuri uriya musaraba bijyaho igihe yavukiye n'igihe apfiriye ijambo rimwe ku bantu bahisha imyaka yabo bajye bayivuga kuko n'ubundi tuzayimenya yes abenshi hano tuzabaherekeza cyangwa duherekeze bivuze ngo niduherekezwa mbere bakaza nyuma bazamenye yacu nibaza mbere tukaza nyuma tugomba kuyimenyesha wavuga 20 wavuga 15 dore Nessa zayimenye kandi nyimenye nzayiririmba numenye imyaka y'umuntu wayihishe ukayimenya yego ariko Nessa inspiration muri studio iva he ni mu mutwe nk'ibisanzwe na kintu kirenze ni mu mutwe no kuvuga ngo jya kumva biraje ukavuga ati kambatemo nabo bantemo imirongo ntago yiforce oya ariko bivugwa ko ngo uri gukora clip zirimo abantu bambaye ubusa rero mpamvu utari gukinwa ku mateleviziyo urumva n'ikindi kintu nawe ngo uririmba ibishego wigize pifra w'umukobwa bose barabiririmba ninde sitabiririmba hano hari umuntu utabiririmba bwiza ririmba ibishego dago ready reka nkubwiza ukuri buri muntu ni igishego cy'Imana iyo waririmbye ni guri baby uburirimbye igishego ubuse mari naririmbye igishego yubvira wallahi nago byabura mana nago byabura ariko sicyo bita igishego niki hari ikintu tuvuga badakora akose sha bajye bareka kuza kwijijisha hano gufata umwana mukome kibaba umumenera ikivuguto musaza cyana gikome kibaba ukimenera ikivuguto musaza washaka kuvuga ikimana ikivuguto umwana ukamukome kibaba hanyuma uko mumenera ikivuguto minzi ni umufata sibo bufite uwo munsi paka kubiti bangre kwi bungre mbega relax uri yandikira yes muri studio ndi yandikira ukishakira melody bya hatari none se kubera iki wa mungana icyo kibazo cyane nago rugisubije neza abandi wavuze ko nabo baririmba ibishego nta gishego kiruta ikindi ariko bo power play barayibona bafite ubwimpamvu bazayigusobanurira ahubwo wakwiye kubazana bose hano ukatubaza bahari bo power play barayibona ku maradiyo indirimbo ziratambuka ku mateleviziyo indirimbo ziratambuka ariko Nessa uhitingiramo ufite abafana bawe b'umutima noneho bariya nibo banjye sha wa kintu nta n'ikintu wazubabwira nibo banjye nanjye ndabakunda ijambo rimwe ku bakunzi ba Nessa mani ndabakunda kandi nzabavunikira mpaka ubu harya wari wuzuza albumu ra ngiye kuzu ahubwo ndasohora albumu muri iyi minsi ndasohora albumu yanjye albumu yaruzuye nasohoye ama EP ariho indirimbo 12 nsohora
Man, album yaruzuye tu. Kumwe na producer wawe still. Yes. Sikuchu utagikorera ahantu n'abandi ba element baba bari gutwika urumva ba Elizabeth babotsa hirya no hino ariko uravuga ati njyewe still fite director wanje na producer wanje. Yes, buriya ntibazakubeshye umuntu wagufashije muri aka kihiringa ugomba kumufata ukuboko kugeza mugeza aho mugomba kugera. Yes. Harya the producer witwa? Beat Killer. Shiri wawe witwa? Bon, ibyo bya Sheru uzanye ni staff zawe. Nago ngiye nziza imana. Mse nta Sheru girane. Reka twinjire no mu rukundo rwa Nessa. Ubwo yo muye ni umustari. Gera nzababwira. Sese. Urashakwinjira mu mutima, wanje se? Abafana bafite hano amaranga mutima yabo bagukunda bafite ibibazo babaranyandikiye ati nutumira Nessa uzamutubariza ibi bintu. Ikibazo cya mbere nakomeje kwakira ku mbuga nkoranyambaga baramwe ngo nzababaze Nessa ahagaze ate mu rukundo muri iyi minsi. Nessa, bon, Nessa urukundo rwanjye umufite muri iyi minsi ni urwo gukunda abafana banjye cyane cyane niho mpagaze ubu ngubu. Ni urukundo mfitiye abafana ni ukuvuga ngo nihazamo n'urundi nzabamenyesha. Aba type bajya bagutereta cyangwa baragutinya kubera ko uvugisha ukuri? Izo nago zaburasha ariko uzaza tereta nanjye nzabutereta rese nipaka ko badutereta bonyine natwerega rimwe na rimwe arije bafite ibyiyumvira arije ubugomba kubivuga mpari ukabwira umuntu ati njye iyo nkubonye burya ni pimpi ati iyo nkubonye ni pimpi niki ugomba gutereta nawe sometime babarira nkubaza akantu kamwe muri iyi minsi kuba umukobwa yatereta umuhungu abantu babifata nka big deal babifata nk'ikintu cyadanje noneho reka ngere ku rwego rw'uko umukobwa yashinga ivi nkuko umuhungu atera ivi akambika impeta umukobwa akamubaza ati will you marry me uba wumva ku mukobwa nta kibazo bitwaye nta kintu bitwaye kuko uko yagukunda niko nawe wamukunda njye rero nago nagukunda ngo nguhereze gomba kubikubwira dahura ukabimenya nibyo urimo ukabimenya ko ngukunda sha ahubwo ikibazo ni nsazi kubona ipinda rya ziriya meta se buriya sinsazira meta zarahendutse mu gacinjiro basigaye bazibaza nizo mu biti zaraje bari nutetse uva kubwire ya nabikora mfite amafaranga nabikora amafaranga naboneka nkagira umuntu nkunda nza man ivi nzaritera uravugisha ukuri real nzaritera hano mu Rwanda ukurikije nko mu bahanzi b'abakobwa dufite hano mu Rwanda yego Nessa ari ku mwanya wa mbere urabona imyanya itatu wenda dufate nk'imyanya yindi ariko ugira umbeshya uya ntago nkubeshya umwanya wa mbere gute mutankina ndi ku mwanya wa mbere urumva ufite abafana bawe ubwo nanze okay zigomba kuzamo hagomba kuza ukavuga ati uyu muntu ari ku mwanya wa mbere turamukinnye uyu muntu ari ku mwanya wa kabiri mani ni dushake tuzaba abakobwa ibihumbi ariko twese mudukine kuki mukina bamwe abandi mukabareka aha ubona biterwa n'iki ahubwo ndi we nakabibajije ngaho bimbaze shushu mujye se bimbaze ni we shushu mujya ubwo zindabure ubwire uko zimeze wakira ugireka kubapfushiriza uri kubabwira ngo ndi umwanya wa mbere man abanyarwanda bankunda mumbwize ukuri barankina cyane ibankina njyewe nkurikije ukuntu mbibona ntago power player nisihagije bitewe n'ibikorwa byawe. Yes rero ukura dusore ibikorwa byinshi video uheruka gusohoka yitwa ngo iki Summer body irimo abakobwa bambaye ubusa cyane. Siba mukunda. Urimo urabyivugisha gutya turi kuri kamera ariko wallahi do. Buryo ndamutse uri kumva kirya cyane nyizanye hano kikakubunuriza. Shkwandarika buri baby shkwandaguza. Uri kumva iki baby kigahita gishkwanyaguza hariya white rebiru bita bikubaho wakira ubwo zi. Kandi ngwabona muri video gwe gune sangwa cinka mabere. Man ariko wibuke ko turi mu Rwanda nanone. Asibyo ni ibiki tuzakora umuziki wo mu Rwanda se gusa tugomba gukora ibintu byo mu Rwanda tukabanyurizamo tukabatamo nibyo hanze natwe tukaguka n'abanyamahanga bakabona ko mu Rwanda bafite abahanzi bakora ibintu biri ku rwego rwabo binarenze mana ngingo ubu nkomye ngo ibihe byose ari ukuvuga ngo tuzakora amaraba uri kumva mana njye simbyi namaraba ni kuko nta nubwo ngeraje kwigisha abanyarwanda uko dukora umuziki nyarwanda ariko ntago tuzakora amaraba gusa bivuze ngo ngomba gukora umuziki nkakora nibindi abanyamahanga bazabona bikabakurura bikabazana mu Rwanda bakavuga ati mana nange nshobora kugenda muri kiriya gihugu gukorayo umuziki tubona abahanzi benshi baza hano abakorana na collab n'abahanzi bacu ni bangahe
ni bake cyane baraza bakarinda bagenda dukenere ko bazajya baza bakanavuga ati man this guy tukakora ni ikintu kirenze kubera ko nabonye ko ari kuri standard yes ya bien ya bien okay reka nisubire ku kibazo cyanjye impamvu nari mvuze ngo wenda Nessa mushyize kuri rimwe nuko turi kumereka ndeke guca hirya no hino ni wowe turi kumwe none aha ndagukati ariko nta nikibazo nuko kubera ko ari wowe turi kumwe urumva ni uri imbere nyibwirire abandi babiri bakurikirana Nessa babiri bakurikirana Nessa se yavuyeho Nessa abandi ubona bari kuri rero ikintu nteye ngende bibyanje iby'abandi bari gukora twese turi gukora neza ahubwo duhame hamwe mu kibuga zitubone inyiza inyi ewa wa ibangre ibiki byose ziri byirwa bitubona wakinduwe ngo kandi gafege oya agafege babe bagakati sibyo kare kare kabaye fo Nessa iyo wasohotse wenda wagiye kwiciringira cyangwa nago gusohoka ndasohoka sometime yes cyo shankabandi ba byahatari iyo wasohotse uburi kwinywera iki iyo nasohotse bom iyo nasohotse incho nyinshi mba ndi kwinywera buryangiye mu buzima bwanje nkunda akanoles iyo nasohotse niko mba ndi kwinywera tunge nikundira akanoles akanoles yes umuntu uri kureba ikiganiro ushaka nko kuzagusohokana ntazavunike ntazavunike madi na bintu bivuna njya mbasaba ahubwo sinzi ikibazo mufite ninde ujye gukorera imisatsi imisatsi nyikorerwa n'akabebi kitwa Aline yes karabigukorera kabisa merci kabisa tatu ufite tatu kumubiri yego zivuze iki zivuze ibintu byinshi kuri njyewe no kuvuga ngo tatu wundi ndazikunda mu buzima busanzwe bivuze ngo niba nzikunda ni Nessa n'ubundi buzima bwa Nessa yes tatu hatagaragarira amaso yego hehe mu mugongo mugongo abantu si bareba yombaye aga crop top cyangwa aga top bon ni rimwe na rimwe wambona nambaye ibyo bintu njya mzambara yego iyo niyongoje ariko inshuro nyinshi ni gutya ni ihe style Nessa yambara akumva araberewe tu man njye iyo nambaye biterwa na swingi nabyukanye ubwo iyo nabyukanye swingi za flash ibyo nahisemo mani biba ari ibyo ase mukunda kuberwa mukunda kwambara ibintu by'amafaranga menshi amafaranga yarabuze hano muri Kigali sha ariko si byo nizi kimwa muri mo mani itarakomeye ko nambaye nuko mani uko umunyarwanda azambona azamenye ko ruko na akajipo ujye ugatamo Mari reka ubwisukuri ijipo ajya gitabo rimwe na rimwe niyogoje ariko ukuri wabimeze sha sinzi ubona bidaceka sha ubusa bw'abanyarwanda nzayambara babwi agakanzu kagufi nakiyongoza ariko ibintu bijyanye n'amakabutura amapantaro ibipira aho ngaho twajyana mwatakaramo yego wow Nessa umuhanzi kazi nyarwanda utwika akotsa akavunira umuheto muri iyi minsi uri gutegurira iki se abakunzi banje ndi kubategurira video bagiye kubona video mu minsi mike meze nkira twabonye mu minsi ishize hanga amaso rebe ibyo ngiye kuzana ntago ari impaka yuko mugomba kumbariza babitegereze bambaye angahe yo gushutinga uzajya ntamo ngo shooting ajya imbaza ati Nessa bite kutadutamo nzamutamo ariko mu gihe cyose napinda barama ryo gushutinga bajye bategereza igihe nziye Nessa urateganya kuzakora igikwe cyangwa byararangiye nzagikora nta ryari nejo nagikora mana ikibura nipinda abakunzi hano hanze se shawa kintu we do aramuza abakunzi na abo gufera guferana sibaza se bakadufera ratwe tukabafera abo barahari uraseka bari ubuzima sinyo abo barahari abakunzi babandi bo kuza kakubwira tubundi njyewe ewa natubundi yo ngubonye numva nagwamo nawe ukagwamo undi ugatumbwira ati nanjye dore nguyemo wakintu none ubwo ngubwo usukuntu bita bigenda zita zisota babarire umbwire nk'injuga umuniga yabara guteye ari kugutereta ukamubona ko ari kukubeshya ariko kiyakira ibiganyije z'ikigali sirabeshya ngira nk'ukuntu yakubeshya iniga n'umutoma yagukubise
ukayinyuza mijisho ukikomere nkayinyuza mijisho ari ziza zikubwira ngo ubundi urebye ngewe ngo wanda ngo nyemereye urukundo ngo nikebo twayigura ngo nibiki twayigura ariko ntabwo dushaka amafaranga yabo twe dukeneye umuntu uzufite umutima ariko izo swingi nazo bakigira walahi nabuzuzi ifite ahubwo sari wo wambwira cyangwa urazifite sha tubikurikira tubikurikirane nari Ubabwire Nessa wemera ko hari abantu bamaze iminsi bavuga ngo urukundo ngo ntirukibaho ngo abantu bakunda amafaranga njye umuntu mbari nkunda ni umuntu utazambuza ubwisanzure bwanjye umuntu nzajya mbwira ibyo nshaka mani wa mugabo muba muri kumwuka mu hacensi nta kibazo ukishima njye nkunda kwishima gunda kumva nyine nisanzuye nta bintu byo kwikomeza rero umuntu nzabona uri muri iyo kategori mani yewe muntu tambuka gitumira ewa na byahata ubundi uzurebe none nkinana irako ira control guabzari gahunda sholei nubwo ntazi cyukunda sholei yogati kumati chubati sabati titi nkanwati nkabumuhwele yogati kumati chubati titi nkanwati nkabumuhwele Just to be jira renge, why you kick me up and down? If you I go feel freaky, freaky, on ya talking hasara. Love your body, love you not in Oshona. Umaga swing kakis, no dati bwa mi a fully love with ya. Umaga swing kakis, no dati bwa mi a fully love with ya. Navyo koloka mkombo jo, najua na utatizo wako moyo. Nikupeleka kando kati, najua make you happy. Choma swale, umakuma nyonga nibza kunyura. Reka brake na urayo kangu hajinjiri freshe Yogati kumati chubati sabati titi ngangwati ngabumuwele Josu kabijira renge Why you kick me up in town lihi If you fuck me I go feel it Yes Woo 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 Man ufite ijwi ryiza sinzi impamvu rapa kabisa byose ndabikunda abanyarwanda baraze kumbwira niba nzi kuririmba cyangwa nzi kurapa ukuri ku Imana ubishyireho hariya mbibone ndabizi muraza kugota abantu bakurikije iyi show yanjye na Nessa mumbabarire mujye muri comment mutubwire njye na Nessa tugiye impaka kurapa no kuririmba ni hehe hatwika neza iki kibazo nzakibaza beat killer cya zose zose kubera niwe director wawe niwe producer wawe nshaka kuzamubaza aho uri for sha zose ni kimwe zose se ko batazikina oya baraza ako se ngo ibintu ngo asemane ka mubwiye skuri nuko abanyarwanda for real mfite injyari ikintu kimwe cha kubabwira mani ubu ngubu subona Jay Polly apfa baramukinnye mani imihanda yose radio zose televiziyo zose niwe nacagaho nkareba ubu nimpa nzabona bavuga ngo yo nguzi rya baby none iri square rya nyina ngo noneho ngo ryakomeje yakomereje bazikina ngo zirora zirya baby ngo doga ngo ryakomeje ngo ryaratwika kuri wakintu mujye mudutamo hakirikare bataradutamo rutaradutamo nako reka mbivuge mujye mudutamo rutaradutamo ako ni sari yafungwa nari oya ntago biraba kuko man usibye no gufungwa nago najya muri case nkizo to imana inanazi kurinde god forbid none nwa noresi ni fari gusa none ebe baba sohoro ririmba ibi baba sibi baba yenda nzajya kubigwera Jamaica icyo se ni ikibazo mani ibyo gibyo sha hano byihorere ati zo staff zikwame tugaruke kuri tatuwaje ufite ku mubiri zisobanuye iki nkingiyi cyane cyane uraza kumfasha ikweto cy'igitimba nkundi inkweto mu buzima busanzwe iyo mfite amafaranga ikintu cya mbere ntekereza ni inkweto kurusha ibindi bintu ni nacyo kiguhenda iyo uri muri shopping yego nicyo kintu cyonyine rero ni igitimba n'akabizu akabizu nange nakiye mwe
Naje nakia. Ego. Inzara ujya muri salo ugatanga ibiceri byawe. Eh. Bakakorera inzara. Zapanze. Iyo zapanze njya yariko zitapanze reka muri salo gukora iki se harakazi dufitanye. Reka ni muri studio ibintu byose. Fresheri reko nazo zimaze gomba kuribwa. Eh, rimwe na rimwe. Fresheri umuntu arazivukana. Hano hari abantu bafite amamiliyari banze gucya gaskere. Nago bibaho. Umuntu ufite amafaranga yaranze gucya. Ndarahari bafite ipinda ariko byanze. Byaranze gucya. Byaranze kabisa. Ukabona umuntu afite amafaranga benshi. Ariko amureye ukabona ntajya yikoraho nkuko nguko uvuze nyine. Yes, fresheri zazikenewe. Bijya biba ngombwa. Eh, bijya biba ngombwa byahatari. Na makeup mane na makeup ni lipstick bazambone mu biganiro byanjye byo arubwo mbabeshya none se ko muri iminsi ufite itoto nesa akantu kaga skin kameze neza bimeze bite bite imyanzuro imeze hete ubwo zaje nyine ubwo nanjye eliminira yampaye ariko se nigeze kumva ngo eliminati ngabahanzi ngo ariko ngo wajya muri eliminati ngikabaye ibiceri wazagiye nabi bakaguha amafaranga Shabzi worried. Ndi abafaranga yange yateze mu banyarwanda. Bananyumve banabikonfirm. Amafaranga yange nyateze muri bo. Eh nibo bagomba kuya. Kareka biragaswera. Ariko urabizi ko bibaho. Eh bibaho. Ariko sinyamyizereramo. Kuko buriya reka nkubwiza ukuri ikibi cyose gihora ari ikibi. Bon. Satana guha amafaranga ariko ni nawe wa mbere yakwambura. Bivuze ngo arakwatsa kana guhururiza eh bivuze ngo rero ariya nafate faka inde satani muhayishi faka satani numugabo cyane umugore wamenye ari igice ariko ko shabagore babora turi za satani yewe we abantu benshi bakunda kuvuga satani ariko nta muntu umuzi ntabwo tuzi ni umugore cyangwa umugabo wabona tunirirwana nawe noneho twirirwa tumubona gutya atambuka eh ariko eh wapi nesa ujya muri church ukajya gusenga yego usengera he kwa gitwaza ukajya muri church ngajya muri church ngasenga ngavuga ni imana rebe ibibazo byose mfite dore ubimanure mu muriro byake Imana ikabimanura bigashya Imana ukabona eh irabikoze byahatari hahandi uvuga ati sha hano nawe wa mugabo we dore hano tayema kantu ngira nk'igitangaza kimwe Imana yagukoreye ukumva uyibonye wayigurira naka Bon igitangaza Imana yankoreye numunsi mbyara nkabona mvuye kugisa amahoro byari ibihe bikomeye byari ibihe bitoroshye ariko man munsi mbyara nkava kwa muganga amahoro naravuze ati koko ubaho Imana ubahwa umubebe yitwa nde Kendrick uburi mama Kendrick papa Kendrick papa Kendrick no arahari bo basacinge baramubona yego baramubona imihanda dore no ni imihanda arayikaraga umuso yanda bayikaraga wetu ni ikindi kiraje umubone yego bubanda mubona yewe wabona twanazanye ekajene abantu ari kumubona abone ari kubona amubonye ari icyo nzi cyo mane kabwa abanyarwanda tukabafatira ho furi tujye tubakwama papa Kendrick arari mama Kendrick ni turi kumwe none aha nesa dusoza ari ukurapa ari no kuririmba bisanzwe bwo guhogoza niki niki nesa atwika hehe wowe utwika he njye matwikira hose kuko naziri zarumba nirizera bivuze ngo ugomba kuhatwika wavuze ko ufite mama gusa yego eh mama wawe mujya muganira cyane music yawe yarayakiriye cyane mbwira ibintu inama ebyiri atajya siba kukugira inama ebyiri atajya siba kungira arambwira ati uzajya ukora ibi ariko uharanira iherezo ryawe bivuze iherezo ryanjye ni uburyo nzapfamo mbanyemo n'abantu buriya njye nicyo nkonta cyane uburyo ubanye n'abantu uburyo witwara ku bantu uburyo wubahamo abantu nicyo cya mbere kuri njyewe ibindi byose ni ibishi ni iby'isi byose ni iby'isi
wemera ko umusimera ukubaho hazaba ari ibyiciro bitandukanye nese azaba ari mu cyiciro ari nige naba ndi mu cyo hejuru hari abazajya mu muriro hari abazajya mu ijuru hari abazajya okay ahandi mu muriro no mu rumuri nabindi numwijima numucyo ego komana yanjye shana kubeshyereka nkubwiza ukuri ibyiyi si ari nige twasanga byose ari agafero wakintu bitazanaba rwose ibyo byose kuko ngiye nemera ko iherezo ry'umuntu ari urupfu rwe yego ubona ari nkice ubona nyine nice kintu uzabwira imana kavati imana nyinjiza mu ijuru nakoze iki bon nzabwira imana ati nyinjiza mu ijuru sinakuyemo inda nyinjiza mu ijuru ntago nigeze ngupfobya ntago napfobya imana ntago nigeze ngupfobya nyinjiza mu ijuru na hari abantu nagiye ngirira neza yes kuko mu buzima bwanjye bwa buri munsi niyo naca ahantu nakoreye 500 nkabona umuntu umeze nabi ari uko numubwira ati nawe itemo nanjye babantayemo ni ukuvuga ngo ugire urumunyempuwe mana nkunda abantu for real nkunda abantu nicyo cya mbere nkunda abantu bya hatari kuko nzi ko nta muntu mfite nanjye nago nabaho ariyo mpamvu nakubwiye ngo situgayisha imyaka yacu ko kuri uriya musaraba izaho abantu babaje kugushyingura byanze bikunze barabibona nkunda abantu kuko nzi ko aribo bazamperekeza umunsi byakwanga ari umunsi bigera bakagafunga muri transit line dusoreza kuri top 5 indirimbo ya mbere bari yawe hanyuma nawe muri iki cyumweru ubufite playlist yawe ushaka any song ubwo nimero ya mbere urayigira yawe udubwire izindi ndirimbo enye zikurikiye ushaka bon ya mbere ni iyihe ya mbere ni summer body fashe umwanya wa mbere yego number 2 ya kabiri ni ndirimbo ya symphony na bwiza bon ntago nzi izina ryayo yitwa bahise bayimenya yandi bashwaniyemo na ways baranashwanye oh nagomba nashonye shamba ndi mihanda zankabye katatumba gatatu ndayigira indirimbo y'umuhanzi fax rapper yitwa ibirozi fax rapper fashe umwanya wa gatatu kane yego kane ndayigira indirimbo yitwa kucyaro ya mistake shaka kuba ya jikori kofi umusaziya yego ndumusazi nk'iminyagi dore imisatsi ha gatanu ndayigira indirimbo ya yo bita ola off yitwa sosiso narengeze ngo giye kibacyo ola mufana iki ni umukazi ni wanjye bivuze ngo ni byose byanjye muri inshuti cyane uretse kuba nyine ni umukazi muri muri n'abajamante tu yes turumvikana ahubwo bamukurikirane nawe bamukurikirane ntago nava hano navuze ngo bamukurikirane kuri cano ye ola off yes yawe iyanjye ni NESSA official bajyeho barebe indirimbo zanjye zose banitegure video yanjye nshyashya bakomeze bantwikire babwira nti turi mu isi y'amaroba aho tutazi uko bikora buri wese ahatana no kuba indagu y'amahera inzoga z'amamera isuri izana inzara injyawuro mu miduri baradandaza amagra dayimoni yaje ityo izana injaga induga ityo babiloni zizi ko imbuga yaza ari isoko bya biceri by'inagwira byaza ukabitapfuna intambara n'ibyorezo biraza biritagura uwisi yaciriye ku mayange yarabimenya tsirikuru yanjye sababu zo ni nyinshi kwibarabara baciye rukarakara ikaro ry'igaragura dayimoni n'induru mu macaca imvururu byuka ruturuturu utigita n'amaguru tsiki diki bipfa niki inshwi wigize umutesi nyabona yes iyo niyo coming soon yes niyo bagiye kubona izaze vonera mu mavinda kurahiye akabazo kanyuma hano mu Rwanda dufite abaraperi benshi bibaye ngombwa ko NESSA akora collabo n'umuraperi wafata ndi bon icyo kibazo ukuntu akigusubiza ndakigusubiza mu buryo bubiri ni ukuvuga ngo bibaye ngombwa ko nkorana na collabo n'umuraperi
kugeza ubu ku giti cyanjye nakorana na Bush. Maniga Bush, Bushari. Bush niwe muntu twakorana collabo. Yes, kugeza ubu niwe navuga rika bari ko nta kibazo. Mu bakobwa noneho bahogoza babandi bafite amajwi anyerera. Mu bakobwa bahogoza. Eka mbigendemo gake. Ni ibintu byo kugendamo gake. Ibiswera birakaba. Bon. Kugeza ubu nakorana na Real Ways. Ways aba yagukona. Yes. Bimeze neza. Reka ngushimire cyane Nessa. Niba nta jambo nkuniganye nakurekura ubundi nawe ukajya gutegura. Dore n'ubundi nari ngusanze muri Sasifiri kwinywera. Mwe n'umwanya winywera ikirahuri cyawe. Ubundi uba waje nkabakaba. Shandagaswe. Uba waje ngwira utamamagaye. Yego ni sawa. Nasikora hano. Nahantu haboro. Nahantu nkorera kenshi mba mari. Ni ikibazo mutuma abanyarwanda babona ko zapanze. Nta kibazo nose. Muza mudusangeho mutukibyuka dore. Nyine tuba tugomba no kubona vibe zanyu. Abantu bajya kuri Instagram bankurikirane is Nessa, Facebook Nessa. YouTube channel yanjye ni Nessa official. Mani mukombeze mu nkabe cyangwa mukabakabe we thank you so much for being with us rekanga shimire wewe wahisemo Transit Line TV kora subscribe kora share like na comment nta kintu bitwaye nje nari shushu moji MB Blues MC buryoshye get down.